Okay, hi guys, hi guys. Manje gusuhuza Abanyarwanda bose, cyane cyane ugasanga nk'ibigabo, ugasanga umugabo rwose ibigabo bya ibibazo byamurenze, arimo ararira nk'umwana koko, nk'umwana, umuntu w'umugabo. Okay, ibintu ni salama, reko bimeze neza. Okay, atugere mu mwanya wo kwamamaza. Umuntu wita Desire akaba afite amakara meza y'amajagano yajaze, amaze imyaka 2 anyagiwe, ku giciro cyiza rwose wakwinyarukirayo. Gucana imbabura kugira ngo ifatwe biba bigoranye, ariko nabirenze wanyarukirayo ukagura. Ukomereze umuntu ucuruza ibihwagari bamwita Eric, wagerayo ibihwagari bimaze imyaka irenga 80 mu ngo zamaze, birasharira, ariko birasharira, wagerayo ukigurira rwose ku giciro cyiza gihenze, ingemeri y'1000.